Nataye muhira ninjira gasima. Agasima. Nobaki umuhungu. Arangije ariyo barayigu. Arangije aranyanya. Mbaze ngo yanereteshije. Ubwira sha. Kuri wa Israeli mbo. Yego. Na muhateri wansamu. Omo. Atiri wansamu. Umupere no muti. No mugwaga. Umupere. No muhungu. Ari mu muhungu abaye umupere umwe ufiye. Kubera yuko afite umwana ariko na mugore. Umwana w'umukobwa se. Ndayafite. Cyari suji. Ndati oya nako ndi suji wacu se bararuka. Wabushize. Umaze kuba abahungu abanga bafaranga. Ehe, cyane babiri gusa tu. Aho bangaye. Burya ngo ubona umunsi wa mbere ndabaye nyibonekewe. Nahise nungurwa mu buryo bukomeye n'ubwiza wari ufite. Choice live. Iryo buhanzi. Iryo buhanzi ni kwa Jojo. Ewana. Jojo. Yona. Yesa Jojo. Ina hiti chumbi. Umura peri. Ewana ndabikunda fo. Gora patko. Burya ngo ubona umunsi wa mbere ndabaye nyibonekewe. Nahise nungurwa mu buryo bukomeye n'ubwiza wari ufite. Nacitse intege kukaba guhurira n'uruhuri. Ara yabura ahita gurisha yanze. None. Yabawa.
ubumakiye umuhungu inzu nubakiye umuhungu arangije ariyo barayigura arangije aranyanya mbaze ngo yanereteshe bwira sha mbaze nyine ndakubajije yanereteshe bibiliya y'ijambo ry'Imana ambwira ngo Imana iravuze ngo urumva akajya avuga ati ra nkumva nyiravuze indi ijambo ry'Imana uri serese ngo ra mbihane kunywa inzoga ahita mbyihana n'ukuri kw'Imana ahita ntwara amafaranga yo ibihumbi magana ane mirongo ine sha ari mirongo ine ni magana ane bwa mbere namuhaye magana abiri bwa mbere gakabiri yari yarwaye gakabiri muhereza magana abiri kugira ngo ajye kugura inzugi wubatse inzu wowe n'icyamamare warangiye ubu ufite amafaranga wawe ubu si ubu warangiye nakubeshye ufite nk'amafaranga ibihumbi cumi na bine ariko natsindiye muri MTN ibihumbi ijana ijana na cumi mukanya nimuhamagara nanjye urahita umbona kuri siteri none sinahuyeho nagurire umuhungu oya namenye ubwenge uzi ko twashwanye yahise ashaka undi mugore ariko mana yanjye none wicyambaye nasanze ari karitasi kandi yarambegeye ngo nkora muri banki ariko mana we urabinye imbukije tumandira ariko mana we hajya we muhanga w'umuhungu amafaranga umuhungu wa muhanga we wowe karekarekare nta muhungu urakira inzu se arangije sha jojo arangije sha niyihangane I'm so sorry ntabwo wari usyabiteye wari usyabiteye ntabwo nari nsyabiteye yiwe none se wowe ntabwo wagiye uzasa ugashaka wowe na valence mugakora rekareka I'm single kuri iki se akari ngombwa akazi kose akahise akariko kose akahise akariko kose none se wowe mbwira ngo ntakawukora oya akazi akariko kose nawe ukamaye ntagakora agaki nawe ukamaye ntagakora jojo winjika sha jojo uretse mbanze nkumbaza ikibazo kiza ndagutumije ko twatsindiye amafaranga ijana bakaba bagiye batayaduhaye batsindiye ibihumbi ijana njya banyihamagare bambwira ko natsinze amafaranga ibihumbi ijana kuri radiyo kuri televiziyo rwanda ariyo guhera hano mfite nimero yabo none barayamera hehe oya reka tujye kubashaka tugende kubashaka reka tujye kubashaka nanjye nsigaye nkora akazi bayamaye bayaguhe urakoze cyane zose namwe murakoze cyane aha turi kuganira hano ntabwo bari abarimu ntabwo bari abarimu ikiganiro ntabwo turi gusoza rati turi gusoza ubutekani karimo kanyuma twisoreze akaririmba kanyuma twisoreze ngo ndakwanga ndakwanga nawe nusha wa wundi wandiye ibihumbi magana ane nawe nusha kunyange awawe ariko kanyuma wagiye uzi ko nazabaho igihe udahari ariko waribeshyaga ndacyahindutse ibyiza ntari mfite ndacyabifite imana igira inzira nyinshi ahari ubwo niwe rumwiriye nataye imuhira ninjira agasima agasima twagiye kanyuma winjira agasima ndashimira abantu bose banyumva ndashimira abantu bose bankunda ndashimira abantu bose banyumva ndashimira abantu bose banyumva ndashimira abantu bose bankunda ndashimira umugabo wanjye tubihorere valesi ndamukunda hanyuma wagiye barushimira njyewe ndashimira ababyeyi banjye baguha amafaranga kujya kuri abahungu nkakunda cyane nakunda abantu bahanga ibintu by'imiziki kuko ndabikunda cyane ikirusha bakunda isirayeri mbonyi ariko mana buri wami isirayeri mbonyi nta muntu ateye ni wansamu atiri wansamu atiri wansamu ni njyewe ubizi nawe mubwira tugeze mu cyumba ndashimira abantu badukurikiye baduteze amatwi nawe nkagushimira cyane Imani bahumugisha cyawu cyawu The Choice Live.